Mr. Guma afite ibintu byinshi, afite ubutunzi bwinshi, Mr. Guma. Wakoze kuza rwose, wazigiye buriya wasanze byanyoroye. Ndi kwibaza se ibi bintu, buriya hari igihe umuntu ajya atekereza ibintu akicara. Noneho narebaga uburyo hari mataka nta byo gukora, nta mbese nkibaza nkaba ndimo ndamuha imiti wapi. Noneho agira atya, hari ukuntu ajya agira atya, yamara kunywa imiti ukabona aratuje mo gake, ariko hashira akanya noneho ububabare bukiyongera kurusha ubwa mbere. Nkibaza se ibi bintu ni bwoko ki? Kandi urabizi naragerageje guhera bigitangira, sibyo? Ukuntu byatangiye biza gake gake, ahantu hose ntaho ntageze, sibyo? Najyanye kwa muganga he, ahantu hose ibitaro nabizengurutse, sibyo? Ngera naho njya muri no mu bavuzi gakondo, ibintu byose naragerageje byarananiranye. Ubu se urabona uriya muntu ukagira Imana we, ubu ngewe mbese ubu byanshobeye. Ese bofure, ubundi buriya hari ikintu ashyira mu nda? Ni ukugerageza utuntu duke tungana amara, utu tungana amara. None se wazaretse tukamujyana ko hari umumama wandangiye ahantu bavura bakoresheje ibyatsi bya kinyarwanda, uwagerageza ni amahirwe. Aho kandi heza hari aho ntageze, usibye ko yenda Abaganga bose ntabwo baba bagezeho ba kinyarwanda. Yego kumana nyagasani, aho hose ntaho ntageze, usibye ko ahubwo n'amafaranga yenda yanaciranye n'izi ntebe ntazishakiye umukiriya. Ariko si ubundi ugira ngo none Zishakiye umukiriya? None nahise uko umuntu agiye kumvira mu maso mbwire ntaho uvuga. Ni urwo rwego ugezeho se? Cyane, aho ntagira ute. None se ubwo niba ugeze ku rwego rwo gushakira intebe umukiriya, None tugire ubu uriya mwana aracyabona amafaranga y'ishuri? Oya, byo nta kibazo. Njyewe ubundi njya nishyurira rimwe, njye ntabwo njya nishyura igihembwe igihembwe. Njya nishyurira rimwe kandi ntabwo bararuhuka. None se bwo nuzigurisha hari ahantu bakurangiye umuvuzi? Nyine umuntu arirukanka aho hose, byihorere gusa ukagera ugira ngo hari ahantu hadapfunda imitwe. Mwese dukora iki mu gihe nk'iki? Reba wenda turasenze nibyo, sibyo? Ntabwo nzi ngo rero ibintu byanjye byaranyobeye neza 100%. Niba twaragerageje kuvuza ahantu hose, amavuriro yose twageramo, ibyatsi tukabikoresha, ndumva igisigaye ari amasengesho. Gerageza bofure, wishakemo imbaraga nawe wegere Imana. Ah, ndayegera nese hari aho nagiye sindaha? Wegere Imana usenge, kuko ntabwo twajya dukomeza kukuzanira abantu bagusengera nawe ubwawe utisengeye. Ese se nituba turi kumwe sinsenga? Urasenga nibyo, ariko tera intambwe urusheho, ushyiremo imbaraga mbere yo guhamagara abandi, nawe ubanze wisengere. Gusenga se hari igihe umuntu adasenga? Kuko iyo Satani ahagurukira urugo bisaba ngo nawe ube maso, ukoreshe intwaro zose zo gusenga, usome ijambo ry'Imana, wiyirize ubusa kugira ngo urebe niba nawe wafasha abo banyamasengesho, kuko ntabwo bazagusengera nawe ubwawe utisengeye kandi uri nyir'urugo. Ah, wowe ukagira Imana, ibyo bintu byanyu ko ari bimwe mubizi, ibyo byo gusenga, ubwo kwambwira ngo niyirize ubusa, inzara nanjye ingutuye nk'abana. Ariko nawe wabimenya nabara ntabwo baba barabivukanye. Ikindi kandi ugomba kwishakamo imbaraga. Ndagerageza uko nshoboye. Ibibazo byose byo mu rugo niba biri kureba, nubwo uri kuvuga ko ugifite ubushobozi bwo kugurisha izi ntebe urazifite, hari igihe gishobora no kugera n'izi ntebe zikagenda, hanyuma se uzasigara uvuga ko ugurisha iki? Ibyo yewe ntabwo mbireba, ni njyewe nyine ubwo urumva mani, ese umuntu bari ibibazo mani, byambanye ibibazo. Reka dusenge. Si ibibazo byambanye ibibazo, nta nyine nta yandi mahitamo mfite, ayo niyo mahitamo yonyine ahari. Nkagerageza nkajugunya nkareba ko hari aricyo byatanga, ninkora ikizi. Urasenga kubera ko nta yandi mahitamo ufite, cyangwa urasenga kuko ari cyo gisubizo ubona gihari? Aha ngaho reka tubikoreho, ukagira Imana, ibyo nabyo tubiburane, ntitwari turi gusenga kandi ntidusenze. Senga bikurimo, apana gusenga by'umuhango. Kandi iyo umuntu agiye gusenga arabanza akareka ibibi, akabanza nyine akabanza akajya mu mwanya wo gusenga, apana gusenga uyu munsi ngo ejo ubivemo, ngo ejo wongere ubisubiremo. Donc isengesho ryiza ni iryo kuba wihannye. Ukabanza ukegera Imana gake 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 gake, kuko aho bigeze sisi ntabwo ari Gake umuntu gake wo se jara kwivuza. Batashizemo umwuka. Oya. Kuvuga ngo gake gake, umuntu arimo ararembye, arenda gupfa, ngo Wumvise gake se ko gake. Imana yavuze ko ngo yamurinze kera, n'ubu ikimuhagazeho. Ah, tuzaba turi muhagazeho, umuntu arimo agenda, arimo aragenda, Aho muhagazeho. azajya heza. Nta bintu byanyu, njye nta jyewe nta Wibigira ibyacu, ahubwo bigira ibyawe, bigira Ngaho ibyawe, egera ngize nte Imana, wo usenge Imana. Ngaho dusenge. Ube Dusenge. maso, ujye usoma ijambo ry'Imana, ikintu cyose cyakujyana Nawe kure ko uhari, y'Imana, reka kigire dufatikanye kure yawe. turebe, reka dufatikanye turebe ntuhari. Kandi ugerageze ugire kwizera, kuko ntabwo warwaza umuntu umeze kuri udafite kwizera ngo uzabone imbaraga, kuko nawe uramunamura iyo umugeze imbere ugaragaza ko agiye gupfa. Ubwo se urumva wamubwiye ko agiye gupfa akibonamo imbaraga zo gukomera? Banza ukomere, numara gukomera nawe ubone umukomeze. Biragoye, ukagira Imana we, biragoye. Ntabwo bigoye. Ariko nanone reka tuyoboke iyo nzira nyine. Chérie, byari bimeze bite se? Bimeze neza. Byakuryoheye? Cyane. Ongera, ongera. Aka kanya. Amaboko azaguya. Pumbavu! Tuza man, wa pumbavu! Tuza man, bimeze bite? Tuza man. Ko wasaze ariko bimeze bite? Akebe. Man, kuki uri imbwa bigize? Kuki uri imbwa bigize kuri uru rwego? Tuza man, winsakuriza, ibyo ngibyo. Cyangwa ngo ndimo ndagusakuriza man? Man, ugatinyuka ukanavuga. Ese ubucuti bwanjye nawe bumaze iki? Imyaka tumaranye, inama nakugiriye nka petit frère. Pumbavu. Man, uziko gukundana nawe birutwa no gukundana n'igikenyeri. Tuza man, ntabirenze. Ntabirenze. Basi man, uri sérieux, unywa ibiki wundi? Unywa ibiki? Uhemukire umugore wawe, ukore ibintu. Ukore ibi. Kevin, urimo urandeba? Urimo urandeba? Ubu se urumva ukiri umuntu ufite agaciro imbere yanjye? Wowe? Nta byahatari man. Eh? Ariko man, barakuruze. Barakuruze, basi tuzajye kureba iwanyu bajye kuvuza. Man, kuri inshuti yanjye, kuki ushaka gusaza? Kevin, ndimo ndavugana nawe. Urimo kunyumva? Hasi ko wasaze man, vipi? Man, waretse kundisha umutwe bro. Waretse kundisha umutwe tuticana hano. Wowe uracyana ufite n'ururimi ruvuga kweri kweri. Nze nje kureba iby'umusheri wawe, ibyo usanze hano. Inshuti yanjye. Inshuti yanjye magara. Nkora buri munsi ngira inama n'ururimi rwanjye rw'ubusa. Man. Uri umuntu bro. Ase ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo kwe? Wowe? Tuza man, twabiganira, nta bidanje. Chérie wawe uyu mwana man, njye muzi kuva kera, urumva, kera kera cyane. Jya umbwira ngo chérie wawe, chérie, chérie biki? Okay. Ibyo rero tubireke. Nta nubwo aribyo byanzanye. Uriya musheri wawe wamukoreye iki? Ibintu by'ububwa nka biriya, uratinyuka mu mutwe wawe ugakora ibintu nka biriya. Bro, si we waje umbwira ngo wabonye umwana, ngo ugiye ngo gushira amagogo, sinzi ibiki. Ugatinyuka ugakora ariya mabara y'ububwa bungana kuriya man. Urabwita ubutozo, nta nubwo ari ububwa gusa. Man.